Sha nyine tu ntimaze igihe nakubona, sinzi. Ngewe buriya nyine iyo maze iminsi nabona umuntu kandi twari dusanzwe turi inshuti, mba numva sinzi nyine ukuntu umeze tu. Sha umve, mu rugo mba mfite akazi, noneho hari igihe nkora nagera ngo nkumva noneho ngiye no gupfa. Sha cyakoza ndasabira abana babayeho nkanjye, kuko ngewe mba mbona si ubu nimba hariho abana 50% babayeho nk'uko mbayeho, igihugu nta hantu kirimo kiragera. Si ubu leta basi yatubigiriye n'ubuvugizi, natwe tukabaho nk'abandi. Yego. Uzi ukuntu mbayeho mu rugo? Sha njyewe pe nakubonaga mu nzira nkabona waranezerewe. Nyine iyo ndi mu nzira Nyine nkabona nta kibazo ufite tu. Iyo ndi mu nzira nirinda kubigaragaza cyane, ariko ubundi nawe mbaye nabi. N'ubu nuko ari wowe nisanzura aho mbibwiye. Hey. Undi nta wundi muntu njya mpfa kubibwira. Nyine mbayeho gutya, nkagera mu rugo nkaceceka. Mu rugo buriya nta kintu njya mpfa kuhavuga. None se umuntu mubana mu rugo ntabwo ari mama wawe? Ntabwo ari buri ko ari we mama. Yego. Wapi, ntabwo ari we mama. Nyine ni mama bari abana tubana. Njyewe mama wanjye nyine nahakuriye kuriya, ntabwo mama wanjye nzi ahantu aba. Nteko mwiza, sha pe nari nzi ko ubana na mama wawe. Ntabwo ari mama nyine, si ubu nabivuga ni step mother wanjye. Nyine tubana kuriya, aramvunisha. Buriya niyo mu rugo haza n'umukozi, nta kintu akora, byose aba ashaka ko ari njyewe ubikora, sinzi impamvu. Man, njyewe rero reka nkubwire, njye nari nzi ko mu buzima busanzwe nyine ko nkubona mu nzira gutya nkabona nkagira ngo nyine uriya ni mama wawe, ntabwo nari nzi ko atari mama wawe. Ntabwo ari mama. Nyine ngerageza kubyihanganira. Hari n'igihe uzi buriya ntabwo na nabwo natinyuka no kumuhamagara ngo mama. Ego mana yanjye, yananyica. Ubwo na sha njyewe rwose niba ari uko mu rugo nyine mba meze nkaho nigenga, ahantu hose nisanzura, nta njyewe mu cyumba njyamo, muri salo nkajyamo, ahantu hose nyine mba ndi free, ariko ntabwo nari nzi ko mu by'isi hari Wenda ababyeyi nanjye baba bameze gutya. yamba mbana na mama, nanjye niko nari kuba ameze, ariko nyine ntabwo byaje kumpira. Nyine ubwo ngubwo nzagera aho ngaho, si ubu nzabimenyera, imba nzarabimenyera, sha simbizi. Cyane, ngaho reka dusubire, nayo ndumva hajya mama niwe uri kumpamagara ngo turasubira ubutaha. Si noneho kiriya cyana ko mbona cyatinze, ko kitaza? Ubu rero nanone nk'uwo muntu agitimbuye, ubwo se baba bavuga ati ngo yakubise umwana? Si ubundi ninde wamubera nyina arayitwara gutya igihe abandi bigiye, we ntarataha? Ubu se koko wowe uri nyina wakora ikira cyana by'uko byananiranye? Yewe, sinzi icyo nzagikorera kiriya cyana, uretse ariko cyiza, uretse cyiza kirambona. Yewe mama. Kirirane ngo nimpiri mu mwobo igihe abandi baziye, wowe wari uri he? Mbwira ko kidasubiza kino cyanara. Sinari nkubwiye ko nari ndi ku ishuri? Ku ishuri igihe abandi bataye se, wowe kubera iki utatashye? Abandi bataha nibo basigara bahereje ibintu byo ku ishuri wenyine. None se ubu nari gutaha nanditseho mu wa gatatu cyangwa azamubwira? Iyo uyandika mbere nk'abandi, kuki abandi baba batashye? Wabuze iki? Ese ntawe yakugurira ibikoresho byose se? Wabuze ikaramu? Oya. Wabuze ikayi? Oya. Ese byose ntabwo aba yabikuguriye? Arabimbwira. None kubera iki umvuga ngo watinze, abandi bagataha bakagusigayo ukaza izi saha? Ubu ibyo wakagombye kuba wakoze si ngibi hariya ntibihari? Birahari. Hariya hari imyenda idafuze, hari n'ibyombo bitogeje. Ndahita. Ntuzi ko wagombaga kubikora? Ndabizi. Ihutwe se, mva mu maso. Ariko se koko Mana, ko numva bavuga ngo uri se w'imfubyi, kuki mbayeho muri ubu buzima koko? Ariko reka nizere ko nzamenya imva n'imvano y'ubuzima bwanjye, nanjye nkareba. Ubuse mama nzongera mubone? Ariko reka nizere yuko nzamubona, kuko mfashwe nabi. Hari abandi bana babayeho nk'uko mbayeho. Wenda nabi Imana izadufasha tuve mu buzima tubayeho, tujye mu miryango idukunda, tureke kubaho muri ubu buzima. Ariko ubu koko pe, mbura ikintu cyo gukorera uriya mwana ra. Inzira ko mbona zimbanye urusobe, wiragiye neza neza agenda aruhe kandi uri musaza we Mari. Oya, ariko byanga bikunda ngomba ewana ngomba gushaka ikintu cyo gukora, ibintu byose bigakemuka bikava mu nzira. Nta kintu byambaye ejo bundi. Kagira inkuru. Ni amabara ya danger. Wavuze sinakitarukije nkajya kureba ka gasista, uzi ukuntu papa we ameze? Naje gusanga ni intare ya danger. Umva, papa wa kariya gasista agira amahane amwe. Nawe yatanga. uramuzi se? Yo ndamuzi man, yo turaturanye karitsiye. Papa we ni mubi bya danger. Aba yibyembeje. Yahita yica n'umuntu. Ahubwo umva wa kintu nyine nko ngusanze ibwami. Aha ni ibwami, ariko Cyane urabizi ibwami. Nawe. Cyakoze biragaragara ko nyine wana. Ni gake akeza kaba kagaragara. Aya ni kandi ibwami amahumbezi. haba hameneka amata. Sha harameneka cyakoze. Nyine wa mwana ngo iragiye. Nanjye nyine ngo wenda umbwire nka kimwe mwa mwaraganiriye, simwigeze guhura se? Uzi ibintu byabaye? Twarahuye, izi ibintu yambwiye, nahise mvuga ati cyakora man, njye ntabwo nari nzi ko ababyeyi bameze nk'intare man. Yesu we, yambwiye ibintu bamukorera, ambwira ukuntu atanakibeshya ngo anazere agende mu nzu gutyo barimo bahari, reka reka bahita bamwica. Njye sibye ko nabyumvishe, numva umutima urandiye byataye. Ubwo bivuze ko bitakunze nyine. Man, njye bitewe n'ibibazo yambwiye afite, singiye kwirirwa nkubeshya musirikare, reka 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 reka. Ariko nyine ntabwo byacira aho ngaho, nimba ari ibibazo bimeze gutyo tugomba no kumufasha. Si wumva ahubwo ko uvuze ingingo nzima? Nyine njyewe uriya mwana ndamukunda pe, si ngombwa nimba ngo ari muri ibyo bibazo ngo umuntu amutererane, twamufasha tukamukura no muri ibyo bibazo. Nyine nawe urabyumva, ariko nawe ibintu byawe byo gukunda ubigabanya wanyu. Oya nyine. Usugura muri ibibazo afite. Nta birenze man, nyine gusa uriya mwana ntaribi pe. Cyakora njyewe sibyo, kuri iyo ngingo uvuze yo kumufasha, twe tuzajya tumuba hafi man, tumureme agatima nk'amanigariko. Sha tuzamuba hafi, ntaribi pe, nanjye Si wumva, ariko ubundi uriya mwana njyewe umubonye mu nzira agenda, tuvuga ati cyakora aba bana babayeho neza. Namubonaga agenda gutya nyine nkabona ari umuntu uri no stress, nkagira ngo nta kibazo muri we. Wapi, yararangiye imbere, ubundi agenda kuri kasike gusa, naho mo imbere yararangiye. Uriya mwana yararushye koko, birumvikana. Noneho we ntabwo uzi ikintu yanambwiye, ngo mama we ntabwo ari mama we babana wacu, niyo mpamvu bamufata gutya. Azi kuba ko arimo kasi se? Yeee, mubi cyane ahubwo, ngo w'intare wa danger. Uzi ko bya bintu bikaze. He, sha njye nahise mvuga ati aha ahubwo twebwe tugifite ababyeyi man, shaka tujye tububaha. Chérie. Karame. Ubushize sibuka ko nakubwiye ku kintu kijyanye n'umukozi. Ubu ndumva nshaka kujya kubazanira umukozi uzajya ubafasha imirimo hano mu rugo. Gusa numvaga atari na ngombwa kuzana umukozi. Njye ndumva ari ngombwa. Mwese ko nari mbyishoboye, ngenda noneho niba ariko ubishaka nta kibazo. Sawa. Sawa, akazi keza. Sawa. Okay. Ku mukozi se, kuzana umukozi zatuma kiriya cyana ntagikoresha, ariko nta kibazo nzagikoresha tu, ibyo cyakwikora byose nzagikoresha, ariko kibyihorere tu. Uwiragiye.